mu bihumbi bibiri ibirometero mwasuye birometero bingana n'igihumbi ni 500 ubutubwire nayo mazina kutubwira no by kuri principal ngo yusinya contract ngo by principal gurishura ibyo turabizi niko byanditse ariko siko byakozwe twe mutubwire ibirometero mwasuye mu birometero mwishyuriye noneho turebemo gabo ko mbere twari kwamaze kubona ko mutabisura ntabwo ari byo ntabwo ari ikintu tukwiye gushyigikira ariko ubu noneho muratubwiye ngo yose turayisura ubu se none ikibazo kirihe ni ukuvuga ngo muri iyi mihanda yose byibuze niyo watubwira uti muri iyo yose iri aha ngaha dore twasuyemo uyu n'uyu uyu n'uyu tubashuwa yuko wujuje ibisabwa turishyura kuko ibyo tubona hano turabona imihanda yose yarangiritse iyo uyireba nawe uze kuyirebamo yarangiritse ariko twagira ngo turebe muri iyi hariyo mwasuye byibuze muri iyi ngira iyo dutanze service order ishobora kuba urugero ifite 1,500,000 bashaka kuzana fakture ya mbere y'imirimo yakozwe ifite 1,200,000 bigendanye na viability y'abakozi tukavuga tire ku fakture tujye kuyiverifya tureke ibyo bari kwishyuza kuri ino nshuro byakozwe iyo fakture ikishyurwa koko twahasuye twahageze indi fakture ikurikiyeho kuko ntabwo ari fakture imwe iza ku muhanda ikazaza we twagiye gusura nko ku wundi muhanda wo fakture ya mbere yaje tudafite abakozi bari available hakabura umuntu ujyayo ariko twirefaringa kuri za raporo twavugaga izo miliyari eshatu bavuze ntabwo zishyuwe ku muhanda umwe ni imihanda igiye itandukanye ugasanga aho twishyuye fakture ya 1,100,000 tutabonye uko tujyayo wenda kuri Kigali Huye Akanyaru ariko ari nka fakture ya gatatu iya kabiri twarahasuye nibyo deja avugaga ko nta muhanda warangira ubwo burangiye umuhanda urangiye mutabusuye kuko niba ari service oda 1,100,000 mwatanze ngo bamentene umuhanda niba ari uguhera muhanga ujya Huye bakamentena amezi atatu ane bakaba fakture ya izo 1,100,000 mukishyura mutabusuye nyine ntabwo muba mubusuye kuko kubusura se bivuze iki kubusura bivuze ko muri iyo period muri iyo fakture babahaye ngo dore twakoze ibi mukwiriye kujya kuri tere mwebwe mukareba kuko ari byo bakoze naho kuvuga ngo ntakubusura kuri mu PS natufashe wenda ariko mbere ya PS reka duhe umwanya Honorable Jean niba na mbere habayemo kuvuga ibintu byinshi ushaka kwishyura ushinge no kuri report wenda ya RTD ni urwego rwa leta niba watanze isoko rya 1,100,000 ukavuga ngo nibajye kurehabilita umuhanda ufite ibinogo wowe ngo nuko wabuze umukozi ujyayo ushaka kwishyura umuntu akubwira ngo yashyizemo kaburimbo wenda yashyizemo itaka icyo kize abo bantu mwizera ni bande kuri urwo rwego niyo mpamvu twananiwe kubyumva kuko twumva umuntu wicaye ku mafaranga ya leta jera atashobora gukora ibyo afazari mwavuga ngo kuri capacity dufite twebwe mukabibwira minefra turumbuye umuhanda w'abarehabilitete na RTDA cyangwa se ukazakurikiranwa na RTDA ariko mukishyura siri base ya document igaragaza ko ibyakozwe byakozwe naho kutubwira ngo hari igihe ngo tuba twasuye uwo bakoze mbere twishyiye mbere tutagiyeyo tukajya kureba final stage yawo wese mamuzi hasi harimo ibiki ngira ngo Honorable Germaine ageze kubarangira ikijyanye no kumena niba ari sima niba ari iki hejuru y'amapave umuntu ufite raporo najye kuri page ya 56 atubwire niba hari umuntu w'umwenjeniyeri uri muri mwebwe atubwire niba nk'iyi serivisi yari iyo nibyo koko itegeko rishyiraho RMF riha inshingano zo gusuzuma imirimo yakozwe mbere y'uko yishyurwa byo rwose turabyemera kandi na RMF nk'uko yivuze ntabwo bahakana kuzana inshingano ari izabo nk'uko na bodi tubibona rero nka bodi tubivugaho hari uburyo butatu twumvaga tugomba kuganiraho ndetse n'inzego zindi zibishinzwe nk'uko mwabivuze bodi nta burenganzira ifite bwo guhindura itegeko ariko iyo hagaragaye icyuho nk'uko mwabivugaga ni proposed twavugaga ko yagezwa kuri minisiteri kuko niyo initiating cyangwa itangiza umushinga wo guhindura itegeko kugira ngo dukemure icyo kibazo ntabwo rero iyi depapa cyangwa se icyari kigamijwe si uko RMF tuyivana twivana inshingano icyari kigamije ni ukuvuga ngo resources cyangwa se
umutungo wa leta ubashe gukoreshwa neza ubashe gukoreshwa neza mu buryo nye nasobanuye gatoya no kuvuga ngo hari abantu bakurikirana imirimo ko yakozwe umunsi ku wundi ariyo supervising firm cyangwa se abashinzwe gukurikirana imirimo kuri site niba wamenya ngo nimba ari laterite hashyizweho kushe ya santimetero 20 cyangwa 15 abo bantu RTD ikagira abinjiniyaz benshi baruta bo muri RMF nabo bakurikirana imirimo ku munsi ku wundi ba project managers twumvaga rero turamutse aho kugira ngo dufate nabundi undi mubare w'abenjiniyeri bari kuri RTD nabo bajye muri RTD kugira ngo bakore bakore umunsi ku wundi bakurikirana imirimo biramutse yo physical verification y'imirimo mbere yuko yishyurwa iramutse ba yawe inshingano za RTD aho kugira ngo duplicating cyangwa se dufate inshingano zombi tuzishyire mu ntuza mu bigo bibiri bitandukanye bya leta twumvaga twazabigana n'inzego zibishinzwe ndetse umushinga waza mu nteko tukareba nimba byashoboka ariko ntabwo iyo solution yose yonyine twatanze indi nk'uko twagiye tubigena nabivuga nuko twavugaga ko hari byo kuba twakoresha ikoranabuhanga nk'uko mugenzi wanjye yavuze deje warameye ikoranabuhanga ni ukuvuga ngo ahantu umwenjeniyeri wo muri RMF yakoreshaga kureba ibirometero 400 aho yakoresha tuvuge n'amezi 12 atarabirangiza ku buryo twakoresha ikoranabuhanga noneho akajya bagendesha iyo modokari iriho equipment zose zishoboka noneho ku buryo ibyo birometero 400 bishobora kuba byanakorwa mu mezi abiri iyo nayo ni solution ari byo avuga ko bari gukora kuri kuma terms of reference ya mutrebe nimba cyo nacyo cyashoboka ntabwo rero board yafashe umwanzuro kugira ngo mureke iyo nshingano mu rejecting cyangwa muyikureho ahubwo n'uburyo bwo twari twabitekereje murakoze nase yarakozwe erega turimo kureba niba byarakozwe umugenzi wacu yabashije ngo muduhe sample y'umuhanda mwasubiye mutubwire status mwasanzeho hanyuma murawishyura ntabwo mwawubonye muhandu ntago mwawuboye nuvuga ko imyanzuro yashyizwe mu bikorwa ahubwo ibyo bakoze birara indi n'imitekerereze ya poti kuko ngibi biranditse kuvuga ko zirashingano zizajya zikorwa n'abantu nkibaza ntahubwo ndabona RMF ariyo yakwiye kubitubaza twicaye hari uko yahindutse intego kose inshingano mwari mufite mwazisibiyeho ugafata umwanzuro abastaff bakabimplementinga ntibasure ahubwo mwagombye kuba mwaricaye muvuga ngo kuki mudasura mwe nimwe muhagarariye inteko hariya mukababaza kuki mudasura none mwaravuze ngo iyi nshingano ahubwo tuzashaka abandi babikora ahubwo ikibazo cy'amatsiko mbisengira mumaze gufata uyu mwanzuro mwumvise RMF ari ngombwa kwibaho kuko inshingano iri kuba mvuze kwidakenewe no kuva mutangira gusubiza mwakomeje muvuga RTDA ahubwo ndumva ariyo twatumira ikadusobanurira ibya RMF kuko yo muri mindset baravuga ko inshingano batagomba kuyikora bashyizeho n'itegeko board ya facility resolution gusura avuga ati oya RMF nibatugireyo kwishyura nta kibazo twe turishyura turabaza umubare w'imihanda mwe mwasuye cyangwa ibirometero nyako baciye tukimazeho iminota ntabwo ndumva icyo kilometero ntabwo nta muntu hano ndumva utubwira ngo twasuye ibirometero ariko se mwari ubisure gute bodi yaramaze gufata umurongo ngo iyi nshingano ntibarebe yako acha turi duhuye na case ya compliance yo ku rwego rurenze izindi aho abakagombye kubaho umurongo bavuga toya ibimwe bikora ahubwo itegeko niruhinduke accountability sizavahe bodi iri gushyiraho excuse ku itegeko rihari yako acha ikintu kibazo gikomeye